Dore inzu noneho mbonye ifite pariseri rwose ngiyi. Urayibona uko ari ku zuba ariko urabona ko igaragara. Turi hagati mu bandi bantu. Ni inzu nziza rwose pe. Inzu nziza. Ndebe ukuntu imeze. Mbereke aha ni ku marembo. Ifite umwanya rwose ushoboka, dore abo bose ni abaturanyi babo. Ayibona. Aho rwose ni abaturanyi. Ifite ikibanza cy'ubuso nk'igihumbi na magana. Dore ngiyo. Igarukira hepfo ku gipangu, icyo nicyo gipangu ni icyayo. Ndebere rwose hepfo hose urabona ko ari amazu. Hakurya ni mu mujyi. Urabibona rwose ko ari inzu nziza. Hano ngiye kuzamukira ni ku rubaraza rwo mu gikari. Urahabona ko hano ari ku rubaraza rwo mu gikari. Atari nka ya yindi za zindi z'amabwa rwose. Ibi neza dore. Saro yayo ukuntu ingana. Iracyari nshyashya, ntabwo irarangira neza ariko urabona ko nta kibura rwose. Dore ngiyo saro ni u Rwanda rwose. Chambre principale ikubye ya salo ya yanzu twari tugiye kugura, ikubye nka gatatu. Chambre principale ukuntu ingana. Hano ni muri korodoro. Aka ntabwo aka gasoko kariho tutinjiye. Ni
stock. Aba ni abaturanyi urabibona. Iki ni ikibanza kindi gisaguka kandi dore ngo ni icyateganyijwe pisine. Noneho hakurya kureba hakurya ni hahandi mu mujyi. Aha ngaha ni hafi na ka kazu twari tugiye kugura, dore ngaho umujyi turawureba imbere yacu.